Turagarutse rero mu gice cyacu cya kabiri cya Morning Live, aho tugiye kurebera ku nsanganyamatsiko. Murabizi yuko mu kiganiro buri gihe tuba dufite insanganyamatsiko tuganira. Kuri ubu rero hari abakomeje kwiyitirira inzego z'umutekano, ngira ngo nejo ubundi mu biganiro byari budukora umunsi ku wundi bahora batubwira bati nyabuna abantu baratuzonze, abantu baratuzonze mu buryo bugiye butandukanye. Liliane, hari abajura, wowe uvuga ngo abajura birango byo kwinjira bakamena inzu, hari umuntu kwiba muhagararanye akakwiba neza nta gihunga afite nta n'icyo cyamurenze, akakwiba seka mwenyura wajye ndukavuga ati baranyibye. Hakomeje rero kugaragara abantu batandukanye biyitirira inzego zitandukanye, si inzego z'umutekano gusa, ni inzego kugira ngo bakore uburyo bwo kuba bakiba abantu cyangwa se bagakora ibindi bikorwa bibangamira abaturage. Twarabibonye ko hari abakora ubwo bujura nk'uko warabivuze, ugasanga umuntu yiyitiriye polisi yarangiza akabeshya abantu. Twarabibonye ko hari abafashwe babeshya abantu amaperime, ubu abantu bakaba barategereje izo perime kugeza kuri ubu zibona amaso yaheze mu kirere. Ibi rero bingibi ikintu cya mbere kigaragaza abantu biyitirira inzego, simvuze ko ni bibi, ni ibintu bibi kandi tuje no kubinenga, ariko none biragaragara ko abanyarwanda bari gushaka kuba maso. Yego, bari gushaka kuba maso bagashaka kwinjira ibyo bintu byose, bagashaka kwinjira iryo koronabuhanga bakamenya uko rikora, bagashaka kwinjira. Noneho uko iterambere rigenda riza, nubwo n'ibyo bibazo bigenda biza bw'ubushomeri n'iki, urasanga ko abantu bashaka gukanura, niko navuga, umuntu agashaka kumenya ibibera ahantu runaka kandi mu buzima busanzwe atarigeze anamenya n'amakuru yaho, akavuga ati ko biri kose kubera situasiyo ndimo cyangwa se kubera icyo ngamije, ugomba kumenya ibibera muri biro muri polisi y'u Rwanda, hamenya uburyo abantu bahabwa izo perimi uko ziba zimeze, wagiye ubona ko abantu batuburira abandi bakagukubita n'icyangombwa cy'ubutaka barabitanga, ashobora kuguha icyangombwa wenda nk'iyo permis de conduire, ariko twaje gusanga kandi kaza nanone imeze nka ya yindi polisi itanga, ariko bakayita indyogo. Aba ari indyo abana b'umuryango, ubundi ntabwo nyamibe tworoshye twebwe, ugasanga ahantu naje gutinyira bino bintu. Hari n'uburyo aba bantu bafasha abantu kubona ibyangombwa bijya mu mahanga. Yego, Latifa, urabizi ko mu buzima busanzwe kugira ngo umuntu azabone visa urashakisha ugashakisha kugira ngo uzabone visa ku nshuro ya mbere biragoye, ariko ugasanga umuntu abikugiriye mara tekinise shatse acte de naissance ashatse za mariage agashaka izahe yose bikarangira ubonye cya cyangombwa. Ibi rero nubwo bikomeje kugaragara umunsi ku munsi, nubwo abantu bakomeje kubikora, nzi neza ko n'abadukurikiye namwe muri urwo butubuzi mukomeje kwiyitirira inzego zitandukanye, ibi bintu ntago byemewe kandi birahabe na gatoya. Hari amategeko abihanira ahana abantu bitwara gutyo cyangwa se abantu biyitirira inzego. Twarabibonye ko hari n'abantu biyitirira natwe ubwacu, abantu baratwitirira wajya kumva ngo umuntu ati ndi umunyamakuru wa BTN tuje gufata inkuru ahangaha kubera akazi ko hahana ngiye gufata inkuru hari ikintu runaka ari buhakure akemera, hari kandi kuko nyenda gakoresha niyo karita wenda arahuye niyawe kagiyana yarayibonye. Hari ikintu hari abantu bafite bafata vuba mu mutwe, ushaka kuba yareba icyangombwa cyawe mu mutwe akagisigarana akavuga ati cyaje kimeze gutya, ni mu gihe avuga ati uyu muntu kwinjira aha naha biramworohera, serivisi yaka biramworohera kuyibona, nange reka nitwaze izina rye kugira ngo bibashe kuba byagera gute, bibashe kuba byakoroha. Ni nayo mpamvu rero tuje aha ngaha kugira ngo nyabone mwongere mwibuke aba bantu kandi n'abantu aho muherereye. Ibi ngibi bisaba kugira ngo uruhare rwa buri wese, hari abaturage babikorerwa umunsi ku munsi. Twarabibonye ko ubutubuzi ni bwinshi, abantu bitira inzego ni benshi, ari abo bakora ubwo bujura kugira ngo babashe kuba batuburira abantu amafaranga, ari abo bari kwaka ruswa. Twabibonye indi nkuru turashe tuyisome mu kanya, tubabwire uburyo uyu muntu yitiriye inzego, yitiriye polisi, avuga ko polisi yamutumye kugira ngo abashe kuba yakaka umumotari ruswa mu rwego rwo kwaka ruswa. Ibi rero biragaragaza nanone ko hari intege nkeya cyangwa se hari uburyo aba bantu badakurikiranwa kugira ngo babashe kuba bahanwa, kuko niba umuntu akoze ikintu uyu munsi ejo akongera undi akagisubira undi akongera akagikora, bigaragaza ko hari ahantu hari intege nkeya muri harimo akantu k'akagapu. Yego, kuko niba uyu munsi hari umuntu witiriye urwego rwa polisi, ejo akaza undi wiwongeye kurwitirira, ukuvuga ko haracyarimo za ntege nkeya, haracyarimo kwa kujenjeka. Kandi nyamara umuntu nitirira urwego nk'uru nguru agakora ibikorwa bibangamiye abaturage, rwa rwego ruzafatwa nk'aho ari rwo rubangamiye abaturage, kuko hari ukuntu abantu bagiye banajya mu bice bitandukanye
bambaye imyenda y'abapolisi cyangwa se y'izindi nzego z'umutekano bakabangamira umutekano yego bambaye ya myenda bivuga ngo umuturage yakubonye kubonamo akavuga ko waje gutubura nabibwirwa n'iki cyane ko ngubona gakeye ako nkabanze umwambaro wawe w'akazi kuko umuturage uwo mu gace runaka ntago azi ngo polisi umupolisi runaka bameze gushya cyangwa se umupolisi runaka ndamuzi harabo batazi yego natwe ntago abapolisi bose tubazi ntago wabamenya ariko nanone hakomeje kugaragara abantu biyitirira n'abaturage kandi biyitirira inzego by'umwihariko inzego z'umutekano kandi ugasanga barabangamira umutekano w'abaturage kugira ngo bawubungabunge twabibonye ko hari abo mu isoko hari mu isoko rya Nyabugogo n'abagenda bavuga ati twebwe ntabwo turi abakinnyi batuba twatumwe nandi bakabangamira umutekano w'abakura muri iryo soko ry'abahoze ari abazunguzayi babandi biyitaga ngo umwe b'impanga biyise ngo naba ngo bakoreraga niba nange ndumva iryo kari kunsoma ikaranyiso by'ukuntu ariko umvaga ko nyine batumwe n'urwego rw'umutekano akaba ari mpamvu bari baje nyine ari babamaneko nimba ari abasiwate zibibiyise so bahahamura abaturage kuvuga ati bari abana ntibakorwaho n'intakoreka atago kuba barabirukanye mwagize gute mwatugiriye neza ni mugihe bavugaga ko bari barenganye bo bari baje gutabaza bavuga ati twebwe umunsi ku munsi hano baraturenganya ariko birangira abacuruzi bose bavuze ati ahubwo muto bare mwabakura hanga yes nkuko turi kugomeza tubivuga rero cyangwa se nkuko mwagiye mubyumva ibi bintu byo kwitirira inzego zitandukanye birashyira isura mbi ku nzego zitandukanye hano mu gihugu cyacu ugasanga na cyakizera abaturage bafite inzego z'umutekano kibaye nta kirayoyoka kirayoyotse ejo n'ejo bundi bazagira ikibazo bagasanga bashatse kwirwanira ko bavuga tuko biri kose se abantu tujya gutabaza nubwo batuma tugira umutekano mukeya turatabaza cyangwa reka twirwaneho natwe turebe ko hari icyo twakora kandi nyamara ntago ari babashinzwe umutekano babuze umutekano aho ubwo ni babandi biyitirira za nzego z'umutekano ugasanga babujije umutekano umunsi ku munsi yes abaturage urumva rero yuko iki kibazo cyo kwiyitirira inzego zitandukanye ni ikibazo cyaje kigaragara ariko reka turebe ibijyanye n'iyi nkuru muri rusange yes rero polisi ikorera mu karere ka Rubavu mu murenge wa Rubavu ku munsi wo kuwa gatandatu nubwo inkuru yamenyekanye ku munsi w'ejo yafashe umugabo w'imyaka 30 arimo kwakira ruswa ingana n'amafaranga y'u Rwanda 50,000 yari amaze kwaka umumotari nyuma yo kumubeshya ko yatumwe n'abapolisi uyu muvugizi wa polisi mu ntara y'Iburengerazuba ni chief inspector of police Bonaventure Twizere Karekezi yavuze ko uwafashwe yari asanzwe ashinzwe umutekano mu ishyirahamwe ry'abamotari aho ngaho nyine muri Rubavu ati rero yafatiriye moto y'umuturage mu makosa ayijyana mu sitasiyo ya polisi inyuma ajya kubwira umumotari ko abapolisi bamutumye ngo amuhe amafaranga 50,000 azasubireyo kuyimuzanira nyiri moto kuko atari asanzwe rero amenyereye iyo mikorere muri polisi y'u Rwanda agize amakenga asobanuza kuri polisi CIP Karekezi akomeza avuga ko abapolisi bamaze kumva ayo makuru bagiriye inama motari ko azabigenza akajyanira uwo musore amafaranga yamusabye yarayafashe rero arayamujyanira afatirwa mu cyuho arimo kuyakira umuvugizi wa polisi mu ntara y'Iburengerazuba avuga ko hariho abantu benshi bashuka abaturage bagamije kubambura yasabye abantu bose kuba maso bagira ikibazo bakihutira kukigeza kuri polisi ati abaturage rero bagomba kumenya ko nta muntu wundi bagomba kunyuraho ngo abasabire serivisi kuri polisi y'u Rwanda uriya mumotari baramushutse kuko ibinyabiziga byose byafatiwe mu makosa hari uburyo bisubizwa bene byo binyuze mu mucyo ndetse bigende no ku mategeko ati kandi usibye n'ibibazo by'ibinyabiziga n'izindi serivisi zose polisi izitangira mu mucyo hakurikijwe amategeko abibutsa ko uzajya ababwira kunyura mu zindi nzira azaba ari umwambuzi bajye bihutira gutanga amakuru uyu rero wafashwe yakirijwe urwego rushinzwe ubugenzacyaha RIB ikora kuri station ya polisi ya Gisenyi kugira ngo akurikiranwe n'amategeko utirire itegeko rivuga iki turebe noneho ikijyanye no kuba itegeko icyo rivuga itegeko rero ni
numero 54/2018 ryo kuwa 13/2018 rirwanya ruswa ingingo yaryo ya kane ivuga ko umuntu wese usaba utanga cyangwa wakira mu buryo bwo bwose indonke iyaryo yose yabihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitarenze imyaka 5 ariko kitanone kitarenze imyaka 7 ntago kiri munsi y'imyaka 5 ikirenga n'imyaka 7 akirangiraho ni hazaba amafaranga y'u Rwanda yikubye inshuro kuva kuri 6 kugera kuri 5 z'agaciro k'indonke yari yatse uyu nguyu yafatanywe rero iki gihanga ndavuga 50 n'uya kuba gatatu araba 150 n'uya kuba gatano n'uya kuba gatano urabyumva ari naka yatanga ubona ukabona hari nabantu mugani wawe baba bataragira ubunararibonye mu bujura muri ubu bujura akora umunsi kumwe 50 ngo koko bigiye gutuma ufungwa bigatuma bikugendakira gutya na gutya kose bijyanye n'itegeko wumvishe urumva atari ikibazo ni ikibazo gikomeye ari bino rokomeje gukerenza uko witirira inzego kandi nzi neza yuko no kuba no kubeshya cyangwa se ibi bakoze nabyo hari uburyo bazabihanirwa kuko uya guhanwa kazahanwa kubera yuko bamufatanya igihanga mu kumufatana igihanga none na police nayo yari hibereye yaramubonye buriya kuri kugira ngo bamubwire bati we byemere utware ayo mafaranga kugira ngo garure moto akije dushaka no gufata uwo muntu eh nicyo bashakaga no kumufata iriya ni proof yuko atanabihakana kuko yakiriye ruswa kandi yatumwe na police kuko police nabi gituma umuntu waje kugera gute kwikorera akazi kayo iyi hari itegeko rero bivuga ngo ingingo y'174 itegeko numero 68 2018 ryo kwa 30 kwezi kwa 8 riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange iteganya ko umuntu wese wihesha umutungo w'undi imari ye yose cyangwa igice cyayo mu buryo bw'uburiganya yitiriye izina ritari ryo cyangwa urimo umurimo adafitiye ububasha cyangwa akizeza icyiza cyangwa agatinyisha ko hari ikibi kizaba abakoze icyaha yo abihamijwe abandi bari kwibitira inzego akavuga ati nudakora iki ngiki bizagenda gutyo kuko ngenshizwe umutekano mutampa amafaranga uzafungwa cyangwa bizakugendekera gutyo noneho iyo uyu muntu abihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 2 ariko kitarenze imyaka 3 nihazabe amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni 3 ariko atarenze miliyoni 5 murumva ko bitoroshye nubwo abantu bakomeje kubikerensa umunsi ku munsi tukabumva tukumva abibye abantu abambuye abantu biyitirira izo nzego cyangwa se tukumva abakomeje gukora uburiganya biyitirira inzego zitandukanye hari itegeko ribahana kandi aya mafaranga ntago ari make miliyoni eshatu ni amafaranga menshi cyane kuba watse 50 wajya ko 50 kuko izo miliyoni eshatu nta hantu wazikura kuko sinibaza ko umuntu waka iyo ruswa 50 yabasha kuba izi miliyoni eshatu wapfa kuzibona gutyo bira mupanga ushobora kuba hari n'ikibazo cyihutirwa wowe waburiye amafaranga ayo mafaranga nyine byagucanze ukavuga ngo reka witi cyane ko ubu ibintu bitameze neza gusa nanone umunsi ku munsi uko abantu bakomeje kwitirira inzego barafatwa ntago twatujye tubivuga ngo iminsi y'umujura ni 40 uwawe ushaka ko ari uwa mbere cyangwa uwa 10 wa kangahe hari n'igihe usanga nk'uwo ari nk'uwa gatatu cyangwa uwa kane ariko dufatwa na polisi ako kanya ntirengagije ko hari n'abantu batunzwe n'ubu bwesikoro yego benshi kandi twigeze tubona rwose twigeze tubona ni wowe wakoze batarebunya ngo ninde inkuru ya wa mugabo wari ufite amakashe menshi cyane atanga ibyangombwa byo kujya hanze mu bantu bahaga abantu visa bahaga ibyangombwa byo kubona yarafite kashe ya RIB agira kashe ya police agira kashe y'umuvunyi atanga visa yarafite kashe nka 70 kujya urabire ukavuga uti uyu ni guverinoma yigendera ukabona ni guverinoma yigendera niba atanga icyangombwa cyo ku murenge wa Kanaka agatanga kashe akagira kashe ku karere akagira kashe ya RIB akagira kashe ya police ariko nta RDF yarafitemo kuko ntago impamya ko ari buze kuza kumworohera ariyo ni ukuvuga ngo rero hari abantu biyitirira inzego z'umutekano bagakora amanyanga abangamira abaturage ariko umuntu nk'uwo nguwo ufite kashe nk'izo ngizo baramufata bakamuhana ariko nanone aba ari umuhanga uwo muntu abafite ubwenge ariko nanone navuga uti udukorere ibintu n'ibindi kuko umuntu wigana kashe 30 mirongo ingahe yari umuntu wize ukomeye ngira ngo afite na natunguye no kubona abantu bavuga turi ya muntu uzi ko nz'abantu yahesheje amaviza
Ese izo yabahaye baragiye biba successful cyane. We ntago tuvuze ngo ni visa computer aguha aguha document iguhesha visa. No kuvuga ngo bya byangombwa ariko nibi kibazo ari kashe yo ku murenge kibazo kikaba ari kashe kuri police kugira ngo nyibone akayima hahandi bagira ngo nubundi nayivanye mu nzego nubundi zibishinzwe ni mpamvu we ntagatanga visa ahubwo atanga ibyangombwa bikorohera kugira gute kubona visa uya TBTN ni mwaramuse turabakurikiye cyane abajura baratuzonze abajura aho ruri hose kuko tuzageze kwa député nkuko twazutse kumva aba rero babangamira abaturage twagiye tubona bavuga bati hano hari umuntu wenda ibi byigeze no kugarukaho no kubanyerondo aho abanyerondo nabo bagize gushyirwa mu majwi cyane aho bavuga bati twebwe ducinzwe umutekano wabona umunyerondo uguhagaze hejuru ati dushinzwe umutekano cyangwa se akaba abenshi bazaga no kuza kwishyuza amafaranga y'intuza y'imitekano n'isuku n'iki akaba yadasaka kumiza ijoro akaba yadasaka indezo ijoro akakubyutsa none we akaba yambaye umwambaro w'akazi akumva ko ari mu mutekano we akumva ko ari mu kazi ke akumva ko ari mu burenganzira bwe akaba yabangamira abaturage ushaka kubona umuntu uje kwishyuza w'umutekano akaza ahondura ugi nkaho ari we nyirinzu hashira kanya hakaza n'uwisuku yewe ko ushinzwe umutekano ntago bivuze ko uzaba mu abaturage ko bigenda kose ayi mafaranga agomba kwishyura birumvikana nta kibazo rwose abaturage bose bazi ko iyo ari yo suku wari umutekano yego umunsi ku munsi cyangwa se buri kwezi bagomba kwishyura ariko nanone naho ureba ya masaha uza kwishyuzaho saa moya saa mbili uri kubangamira umutekano w'abaturage nawe nubwo ushinzwe umutekano urimo urawica yego kuko ushinzwe kuba wabashungira umutekano ariko niba ari saa cyenda saa kumi amasaha y'ibitotsi biba byoroshye rero ntabwo biba byoroshye pe kuza rero kubyutsa abantu ati mubyuke ikindi kibazo ubujyanye rero no kwiyitirira inzego zitandukanye muri uyu mwaka byonyine hagiye hagaragara mu bice bitandukanye hari aho ngoma byagiye bivugwa abantu biyitirira inzego z'umutekano hari mu karere ka Bugesera naho byagiye bigaragara mu bice bitandukanye by'igihugu umunsi ku munsi hagaragara abantu biyitirira inzego z'umutekano uyu munsi rero akaba ariyo mpamvu twifuje kureba kuri iki kibazo cy'abantu bakomeje kwiyitirira inzego z'umutekano bagakora ibikorwa bibangamira abaturage twarabibonye haba no kuba babahohotera byagiye bigaragara mu bice bitandukanye ko abantu bahohotera abaturage ariko nanone ukibaza ibi biterwa n'iki izi nzego z'umutekano kuki benshi bakunze kwiyitirira polisi kuki benshi bakunze kuba bagaragara nk'abantu bakora muri polisi hari n'abiyitiriye ribu hari n'abiyitiriye ribu umugore n'umugabo barapanze bishyuza ababyeyi bari bafite abana karanyisobye gatoya umugore niwe wakaga amafaranga ariko ideya yari y'umugabo yo kuba bakwaka amafaranga ababyeyi bafite abana abana bari baravuye mu ishuri kugira ngo bongere basubiremo sinibuka neza ko harimo abana n'abanyeshuri none rero ugasanga bo bazaga bavuga bati dukora muri ribu dushobora kuba twafasha abana banyu yuko bagera gute basubira none mu buzima bakongera bakamera neza ariko nanone bikaba biba ngombwa kubaka amafaranga atari ari munsi y'ibihumbi 200 na 300 bari mu izina rya ribu buri muntu umwana atanga ibihumbi 200 ni umubyeyi ufite batagatanga ababyeyi bakavuga ati nyine umwana umubyeyi bagomba kumutangira ayo mafaranga noneho rero babafashe umugore bamufasha aravuga ati ariko burya idiye ni iya bwana kandi ngiye nubahiriza amategeko y'umugabo urumva rero kwiyitirira ribu nyine yagira ngo yumvishe ko nyine bose bari mu ntuzi ngo n'umugabo bari bamufashe kuko nawe yari master plan urumva rero niba umuntu ashobora kwiyitirira polisi akiyitirira ribu akaba yafata n'izindi nzego z'umutekano hari uwo nigeze kubona muri 2013 na 2014 yiyitiriye yamwibagiwe kabarebe ya kuri social media icyo gihe yari amafaranga y'abantu hari umuntu abantu benshi baba amafaranga y'abantu yagenda kugera kuri miliyoni yarazaga we yakemuraga ibibazo by'abaturage uvuga ngo dushobora gukemura ibibazo byanyu we wavuga ikibazo rero ufitanye n'umuntu akavuga ati kabarebe agihagazemo byanze bikunze iki kibazo cyakemuka harabo rero agiye yaka amafaranga mu izina rya nyakubahwa kabarebe birangira n'ubundi atwaye amafaranga y'abantu
abaturage gusa nayo byaje kurangira bageze gute bamufasha byanze bikunze rero icyo tugamije no kugira ngo abantu mudukurikiye mwirinde aba bantu bakomeje kwiyitirira inzego zitandukanye hari abantu bakomeje no bakomeje no guhamagara abantu bakora ubutubuza akavuga ati mwiriwe neza nkora muri societe runaka wenda yitumanaho sinirwa nyivuga ati rwose watsindiye ikintu kirunaka ugomba kuza kugifata ubutubuzi bugamije kugaragara abantu bitirira inzego ni bwinshi umunsi ku munsi biragaragara ariko abaturage icyo dukwiye kugira ni ukugira amakenga ni gute umuntu ashaka kubwira ngo watsindiye miliyoni kandi uzi ko ntigeze ushora n'igiceri cy'icumi ariko se riri kuvuga ngo tugire amakenga polisi sindayibona mu murenge cyangwa mu mudugudu wenda w'ahantu ntuye uwo nguwo uri kuvuga ngo ni umuyobozi nyawe wa polisi sindamubona uzaza kumbeshya ngo ni umuyobozi wa polisi byanze bikunze nzagera gute nzagera ngo niwe kuko n'undi ni uwa mbere sinigeze mubona abandi noneho basabambaye n'imyenda ehe ni ukuvuga ngo navuga ku bijyanye no kugira amakenga nubwo umuntu yaza mu gace runaka mwese ijana ku ijana ntabwo bivuze ko mutaza abayobozi yego ntabwo bivuze ko nanone umva ikintu umuntu ari kukubwira kirashoboka ese icyo kintu kirashoboka hari ikintu umuntu akubwira ukumva ni ibintu bisanzwe kuvuga tuke nk'umuyobozi yavuze nibyo ariko none hari ukuntu abantu b'abatubuzi bazavuga bizeza abantu bitangaza bitarabaho yego akakwizeza ikintu ukavuga ati ngiye kugufasha muri serivisi runaka ngiye nkora muri polisi ugomba kumpereza mu magaranga amafaranga umuntu yakwa kuko yabangana kose ngiye nagusaba kugira amakenga yego umuntu witiriye urwego runaka kwaka amafaranga agira amakenga ahubwo wowe wifuze kumenya ese uyu muntu akora muri polisi koko umunsi ku munsi polisi isaba abantu kuba batanga amakuru yego ushobora no kujya mu mudugudu cyangwa ukabwira akagari cyangwa ukabwira umurenge ukamubwira ati ko hari umuntu runaka waje kumbaza iki n'iki ngiki cyangwa waje kunsaba amafaranga ya n'aya ngaya kuko nibyo ariko ibi bintu nanone bikunze kugaragara mu ibanga bikunze kugaragara ku bantu bakora amafuti ugasanga nawe urimo urashaka gusaba serivisi uzi ko utemerewe uzi ko udakwiye akariyo mpamvu nawe uhura n'uwo mutubuzi cyangwa umuntu uzagutubura ukubwira ni ukuvuga ngo nkanjye niba moto yanjye bayifashe ntago nzatambaza buri muntu wese ngo nyereka ikarita yawe y'akazi ndebe ko kuri polisi deja ndi mu ikosa ufite cya gihugu cyo kuvuga ati cyangwa umuntu ufasha ndi mu ikosa ntago nzahita menya bwa bwenge bwo kuvuga ati zani ikarita yawe y'akazi kandi barabizi ko ntago ari kenshi twaka ikarita y'akazi y'umuyobozi runaka byanze bikunze natwe tutari mu ikosa ariko ufite uburenganzira nk'umuturage turagufite ntitubukoreshe kimwe no kuvuga ngo si no kuvuga ngo ni polisi gusa n'umunyamakuru niba nje kukwaka amakuru uramwaka ikarita y'akazi ufite uburenganzira bwo kumubwira ngo urinde ukora hehe nyereka ikarita yawe yego kugira ngo umenye ngo uwo mpaye amakuru ni runaka ku itangazamakuru runaka igihe iki ngiki y'amakuru ninyakenera nzayabona kuko hari abantu bagenda none bitirira nanone ibitangazamakuru bigiye bitandukanye bikarangira amakuru wamuhaye ayahinduye anajyanye n'ahandi utari wize niyo mpamvu uzasanga hari abantu bavuga bati ndashaka umunyamakuru waha niwe nzi wamuha ubundi akavuga ati nk'uyu nguyu niwe nzi niwe nabasha kuba nagera gute naha amakuru akaba ariyo mpamvu rero tubabwira ngo nk'abaturage mugomba kugira amakenga yego mu biri byose ntabwo icyo twari tukomojeho si nibaza ukuntu umuntu azakwizeza igitangaza ko ugiye kubona miliyoni uzi neza yuko nta n'igiceri washoye erega uwakoze ararya niba utakoze se ngo ushore ayo mafaranga iyo miliyoni yacukuwe n'ubwiza bwawe wagendeye ku kibanza nawe wibaze nk'umuntu mukuru cyangwa se nk'umuntu usobanutse ibaze ngo aya mafaranga yaturutse he kanumve icyo uyu nguyu atubwira btn alo mwaramutse neza alo ni nduherereye turakumva uri nduherereye urinde uherereye he mego halo ntabwo turi kukumva neza Abdul Karim halo ntabwo tukumva neza
Abdul Karim rero wongere uhamagare mu kanya cyangwa se utubwire nandi mayeri menshi kuko twe hari nayo tutaramenya kugeza kuri ubu ngubu bakomeje kwiyitirira inzego bakaba bakora ibintu bitandukanye kuko ibyo tuvuga twe n'ibyo tuzi cyangwa se ibyo tubona umunsi ku munsi ibyo twumva bibaho ku munsi ku munsi ubujura bwo rero burahari ndaje ngucishe mu butumwa BTN allo aramutse neza urakoze cyane uri nduherereye he yego yego mazima telefone wari utiyifite yeah.
byari kuba bigiye. Urakoze cyane Frote, no kwihangana. Okay, tumushimire cyane rero. Urumva abateka mutwe bo bafite amayeri menshi n'amafaranga cyane. Hari n'uburyo abantu babagutuburira amafaranga ngo yari amafaranga ku ipapuro. Bose ntibamenye amashyi bakoresha, ariko bo umunsi ku munsi bibaho. Umva ko ngo amafaranga babura babahindurira mbere ubu. Barabahindurira, hari ubu nyine habamo ubujura bushukana no kwihesha ibitari ibyawe. Ati mwaramutse bitewe turabakunda cyane. Ati mwakoze kuri iyo nsanganyamatsiko. Ati abantu biyitirira inzego z'umutekano. Ati bari henshi mumanutse mu midugudu no mu mirenge, cyane cyane mu byaro mwabasangamo aba ari benshi. Ati ariko nanone ikibazo cy'abangaba badaso nabo bagira gutya bakigira abantu bakomeye, nacyo muzakigarukeho. Badaso se wabashobora? Daso nago daso naje kuzanga yabigize umuratari cyane. Uyu ati ni Jamaru mu Bugesera, ati mu kagari kahara, ati nanjye banyibye, ati ntagiye gucuruza. Oh, message nako ndi kuyumva neza, gusa nuko nguko yanditse Lili nyemerera rero dusoreze ahanga ariko tugenera n'ubutumwa ikiganiro cyacu. Muri rusange icyo nge nababwira ni ukuba maso, ubundi niba umuntu akubwiye ngo ashinzwe ikintu runaka, banza ube siri cyangwa se ube umenye neza koko uwo muntu niba ashinzwe icyo kintu akubwiye, niba ari umuyobozi mu nzego zitandukanye, ubanze umenye neza niba ari byo. Kandi by'umwihariko mu gihe umuntu ari kugusaba amafaranga cyangwa se umuntu ari kukubwira ko agiye kugufasha serivisi, nawe uzi neza yuko iyo serivisi rwose itapfa gukorwa n'umuntu uwo ari we wese, gira amakenga. Ubundi mu gihe hagaragaye umuntu nk'ungo cyangwa se abantu bakora ubwo bwambuzi, ubwo butubuzi, ubwo bujura biyitirira izo nzego zitandukanye cyangwa n'ababikora mu busanzwe, tanga amakuru. Gira gutanga amakuru haba ari kuri polisi cyangwa se n'izindi nzego zikwegereye, kugira ngo uyu muntu afatwe ejo n'ejo bundi atazaba yatuburira abandi. Ndetse niba ari n'umunyamakuru cyangwa se ari umuntu witiriye itangazamakuru, tanga amakuru kuri cya kinyamakuru uyu muntu abashe gufatwa, kuko ibi nitubica cyangwa se aya makuru nituyatanga tuzaca bano bantu, bizacika ko umunsi ku munsi bikunze kugaragara. Ariko none tugira amakenga, umuntu ni kwizeza miliyoni uzi neza ko nta n'ibihumbi icumi watanze cyangwa nta na bitanu washoye, ubundi ngo wumve ngo ugiye kuba umumiliyoneri. None ikindi kintu tuzagarukaho by'umwihariko, hari uburyo hakomeje kuza n'utundi tuntu uzanyemereye tubigarukeho, no kubwira abantu nk'ubu twarabibonye ejo bundi ngo mutange amafaranga ibihumbi bitanu ngo murabona ibihumbi mirongo ine. Yego, uratanga amafaranga ibihumbi mirongo itanu wari mu bihumbi mirongo ine, ni umuceri wacuruje, ni ikibazo, ni ikibazo gikomeye cyane. Okay, ariko abantu bakwiye kuba amaso tukarebera hamwe uburyo twarwanya ubu bujura cyangwa se ubu bwambuzi bwitirira inzego cyangwa se ubu bwambuzi abantu bari gukora, kugira ngo babashe kubona ayo maronko. Ariko dushaka amaronko neza, abantu babikora namwe mwisubireho. Hari byinshi byo gukora, mukura amaboko mu mifuka, ubundi dukomeze dutere imbere muri byose. Okay, reka rero ngushimire kuri iyo nama tanze. Ngewe rero nanjye ntabwo ndi bujye kure, gusa icyo nongeraho ni uko inzego z'umutekano nyabuna mwongere mwibutse abaturage ibyo mukora, uko mubikora, aho mubikorera, n'igihe bitwara perimi. Nimba ubanza kujya kwigira perimi, umuntu akaba yabanza mu mategeko y'umuhanda akabona kwiga gutwara, ibitwara iminsi ibiri si iminsi itatu, ni igihe runaka cyagenwe. Nge rero nunyemera kuza amaperimi iminsi itatu nzagira amakenga. Amafaranga yo kwiga ni aya ngaya, ugatwara igihe runaka ugatsinda ugatsindwa, umuntu akakwaka ibihumbi 600,700 kugira ngo ndi permis de conduire, ngira ngo ubwo ni ubujura. Niyo mpamvu rero polisi cyangwa se n'izindi nzego z'umutekano zigomba kwibutsa abaturage ibyo zikora, aho bazikorera, uburyo bizikorwa, igihe bitwara, n'ikiguzi bisabwa, kugira ngo umuntu nacibwe amafaranga azavuge ati sayo bavuze uratubeshya. Ngira ngo ibyo bizadufasha kwirinda ubu bujura bukorwa n'abiyitirira inzego z'umutekano bukabangamira abaturage. Kaducumikira hanga insanganyamatsiko, tugaruka mu kanya na Morning Live. Abakomeje kuduhamagara, turasubira mu gice cya gatatu cy'ikiganiro cyacu. Yes. Bamako, ngiki igisubizo kigendanye na graphic design, branding na printing? Bamako, nitwe tuza ku isonga mu gukora printing y'ibyapa by'ingeri zose ndetse n'ingano zose na bimwe bya karundura, ibigo bya leta, ibyigenga. Mwe mwese mukeneye ibigendanye na branding,
nimutugane muri Pamako tubereke itandukaniro n'abandi, tubakorera impano zitandukanye, tubashyirira amafoto ku bikombe, twandika ku mabuye, dukora pull up stickers, banners ndetse n'ibindi byinshi, twandika kandi ku myenda cyangwa se tukabashyiriraho logo. Muri Pamako tubaha serivisi nziza kandi ku gihe. Pamako muradusanga mu mujyi wa Kigali, munsi y'ahahoze ibiro by'umurenge wa Nyarugenge, ku muhanda werekeza Nyamirambo. Mwana duhamagara kandi kuri izi nimero. Ubuzima bw'umuntu gira ubuzima buzira umuze, kuko ubuzima buzima nicyo gishoro. Ivuriro garuka kumwimerere rifite umwihariko muri reflexology massage ndetse no kukuvura hifashishijwe ibiribwa ibizwi nka nutrition treatment. Igisubizo cya byose muradusanga mu karere ka Kicukiro, ku gahanda kerekeza Niboyi kuri dodani ya mbere ahateganye na Ramani. Dukorera mu nyubako ya Moria House. Ku bindi bisobanuro wakwifashisha telefone ngendanwa 07 8839 31 21 cyangwa 07 28 73 62. Garuka kumwimerere, gira ubuzima buzira umuze. Oye buzima. Orange Electronic and Computer Limited. Ibiciro twabishyize hasi. Tubafite mudasobwa z'ubwoko butandukanye, printer, photocopiers, frigo zikoresha umuriro muke ndetse na televiziyo z'ubwoko bwose. Tubafitiye kandi ibikoresho bitandukanye bya muzika ku biciro utasanga handi. Hari n'ibindi bikoresho nka generator, water dispenser n'ibindi byinshi. Orange Electronic and Computer Limited iherereye mu mujyi rwagati, ruguru y'isoko rya Nyarugenge ahateganye na GT Bank, hirya ya kazi ni kazi. Tubafitiye kandi irindi shami Top Furniture Market. Hano wasanga ibitanda byiza, intebe nziza, sala manje, intebe zo muri salon de coiffure, intebe zo mu biro, intebe zo mu rusengero ndetse n'izo mwakoresha mu birori bitandukanye. Top Furniture Market iherereye Kicukiro ahateganye na Mogaza, munsi ya Minisante mu muri metero 50. Silverwood Furniture, iyi ni isoko y'isuku, umucyuka bumuca mu muryango wamenye Silverwood Furniture. Ahagurirwa ibiryoheye ijisho, biramba, bitanga umunezero ku babitunze n'ababirebye. Nta cyiza nko gutaha hatatwe n'ibikoresho biguhesha agaciro kandi ku giciro kitakugoye, ugeze aho ukorera nawe akifuza kuhagaruka kenshi. Mbashimiye Silverwood Furniture, yo yagize iti nta mpamvu yo kujya imahanga, nimuhahire hafi intebe z'uruhu runoze, amabara ajyanye n'amahitamo yawe, za zindi wicara mukavimvira hehe n'amavunane. Igurira ya meza atagira ukwasa, table a manger za gisirimu, garde robe, utubati, ibitanda na matora zabyo uryamaho amahoro agataha ku mutima, za cuisinier, imashini zimesa n'ibindi byinshi bya kalite ya mbere. Silverwood Furniture yivanira ku ruganda muri Turukiya. Ntimuhangayikire ubwishyu kandi uguze yoroherezwa kwishyura, byaba byinshi bakamutwara kwaza ndetse agafashwa kubyinstara. Garanti iyo ni munange kubw'ubuziranenge buzwi kuri ibi bikoresho. Silverwood Furniture ni ku Muhima, haruguru gato ya Alarms Shop. Wanahamagara ku 07 84 33 33 43. Silverwood Furniture. Kanyomba sama dativa, nashishikarizaga abanyarwanda n'abanyarwanda kazi gukaraba intoki twirinda icyorezo cya coronavirus. Nitwa Habimana Mignonne Mariette. Abansaba umunyarwanda wese waba afite inkorora, umuriro n'ibindi bibazo by'ubuhumekero ko yahamagara kuri 114, hanyuma akagerageza kwirinda gufata imiti ataramenya ikibazo afite. Turi hano ku bwanyu, twifuza kubafasha, namwe mwifashe. Nitwa Kwishaka Denise, namuraga buri munyarwanda wese kwirinda icyorezo cya coronavirus. Mu gihe ugiye gukorora cyangwa kwitsamura, ugashyiraho ukuboko nta kwikorakora ku munwa cyangwa mu maso, kumba mu rugo. Nitwa Ntavuki Viviane, turifuza ko abaturarwanda bose bakirinda coronavirus. Mu rwego rero rwo kwirinda coronavirus, turashishikariza abaturarwanda bose gukaraba intoki, guhana intera no kuguma mu rugo.
murakoze nitwa niyo yita Didase corona cyangwa covid 19 iriho indwara iriho ariko turiho kugira ngo tuyirwanye hamwe n'izindi ndwara abarwayi rero ntibarembere mu rugo nibatugane turahari kugabo murakoze ubu butumwa n'ubwo urugaga rw'abaforomo n'ababyaza mu Rwanda RNMU